Nabyaye nkiri muto nagize ikibazo cy'uko umuntu nakundaga kurwara mu nda. Noneho umuhungu aranshuka ngo yakoze imibonano mpuzabitsina ukira mu nda. Kuba naraje hano guhugurwa byatumye menya amakuru yuzuye ko kuba warwara mu nda naho bihuriye no gukora imibonano mpuzabitsina. Naza hano ntabwo nari bumenye gukoresha agakingirizo. Nari nzi ko umuntu yagiye mu mihango akaba imihango itarakama ushobora kubonana n'umugabo ntusame, ariko bansobanuye ko ushobora gusama. Nanjye numvaga nshaka nkeneye gukora imibonano mpuzabitsina nyine nanjye nkisuzuma ubwanjye, ariko nyine nkigeramo hano bahise bambwira, bahise bangisha uburyo nakwifata. Barangije bambwira ko kwifata biramutse binaniye nshobora gukoresha agakingirizo. Hari aho ugera wigisha umunyeshuri akakubaza ikibazo ukumva mu by'ukuri koko icyo kibazo yaza kuba atakubonye ngo akikubaze cyari kuzatuma agwa mu byago bikomeye cyane nko gutwita kwa hato na hato. Baradutumiye, baraduhugura bihagije, baradusobanura bihagije nyine, kuko buriya umuntu ugiye kwigisha utamuhaye amakuru yuzuye waba umuhinduye umurozi. Mu by'ukuri baradufasha, iranadufasha ino gahunda ni ugufasha urubyiruko mu kubahindurira imibereho myiza yabo, cyane cyane mu guhindura imyumvire no kubigisha no kubaha amakuru ahagije ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere yabo. Ndumva rero hari ugushima, tugashima ubufatanye dufitanye muri izo gahunda zigiye zitandukanye zo gufasha urubyiruko, tunaharanira ko bizaramba, cyane cyane ibyo baba badufashe kubaka ari ayo mahugurwa, ari ibyo bikorwa remezo bigiye bitandukanye, ari no kugumya kudufasha guhindura imyumvire y'abaturage ko biramba. Dufatikanyije twese kugira ngo urubyiruko twifuza tuzagera neza muri uru rugamba rw'iterambere.